بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ishimwe n'ikuzo bya Allah subhanahu wa ta'ala, niwe dusaba inkunga amahoro n'umugisha n'ibisakare ku ntumwa yacu Muhammad no ku bantu be n'abasanyanyendo be beza baharaniye idini n'ababakurikirana azakomeza kubakurikira mu kugira neza kujya ku munsi w'imperuka. Shuti bavandimwe mukurikiye ikiganiro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyuma y'iyo ndamutso turacyakomeza isomo ryacu twari twaratangiye twiga ku kwezi imitima no gutunganya imitima. Isomo ryadufashe igihe kitari gito, ariko ubu tukaba turimo tugana mu musozo waryo, kubera ko abari kurikiye bose kuva ritangira twiga umutima, twiga ibyafasha kwera no gukiranuka k'umutima n'ibikorwa runaka nanone byafasha kwera k'umutima. Ibyo tukaba twari twarabishojereje kubyo twabonye noneho bigendana n'inyungu zaboneka kubera ko abantu bejeje imitima yabo. Nibyo ngibyo twari twasanze bikuye mu bintu bitatu by'ingenzi. Twari twaramaze kuvuga kuri bibiri. Icyambere twabonye ko umuntu kuba yeze umutima utunganye binyuze muri bya bikorwa byo kugandukira Imana twabonye bitandukanye umuntu aba yarakoze, no kuvuga ko umutima we agira ubuzima bwiza, ubuzima bufite ituze, ubuzima budafite guhangayika hano ku isi ndetse n'igihe azaba arimo kuva ku isi ndetse no ku munsi w'imperuka. Imana muri Qur'an yaravuze iti man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Babandi bazakora ibikorwa bitunganye, baba ari abagabo cyangwa se ari abagore, tuzabaha ubuzima bwiza. Ibyo byose biterwa no ku umuntu umutima we waratunganye, umutima we wareze kubera ko yakoze ibikorwa bitunganye bituma umutima wakwera. Icya kabiri twabonye mu nyungu zishobora kuboneka kubera ko umutima w'umuntu utunganye no kugira umutekano w'umutima. Umuntu akaba aratekanye, agatekana ari ku isi, agatekana igihe azaba arimo kuva ku isi, akazanatekana igihe azaba ari mu nda y'isi, ndetse akazanatekana ku munsi w'imperuka. Ibyo byose nta handi ashobora kubivana uretse kukuba umutima we ukeye, umutima we ari muzima, umutima we utunganye, kubera ko hari ibikorwa runaka ibyo twakomeje kuvuga yakomeje kwitwararika akabikora, bityo umutima we ukaba ari umutima muzima ukeye. Byo ni icya kabiri, kugira umutekano wa roho n'umutekano w'umutima. Icya gatatu rero ari nacyo cya nyuma nk'inyungu ikomeye cyane izaboneka, cyangwa se babandi bejeje imitima yabo, babandi batunganyije imitima yabo bagakora ibyo bagomba gukora bahagaze ku murongo kubaha Imana subhanahu wa ta'ala, bazabona iyo nyungu. Iyo nyungu nta yindi ni ugutsindira ijuru ku munsi w'imperuka. Allah subhanahu wa ta'ala akabagorera kubashyira mu ijuru. Ntabwo ari ukujya mu ijuru gusa, ahubwo ni ukujyamo bakanezerwa, bakabonamo ibyiza bitandukanye, ndetse bikazasozwa nuko nanone bazabona Allah subhanahu wa ta'ala. Ijuru nicyo kintu gihenze Imana yateguriye babagaragu be babagandukira Imana bejeje imitima yabo, bazabona kizasoza ubuzima bwo ku isi, kizasoza n'ubuzima bwabo bwose. Ni ingoro rero y'abagandukira Imana, ni ingoro y'abakora ibikorwa byiza, ni ingoro y'ababandi bihanganye mu kubaha Imana, ni ingoro y'abanyakuri bahagaze ku kuri bagashimangira ukuri, ni ingoro y'ababandi batinya Nyagasani wabo bakabuza imitima yabo gukurikira irari ryayo, ni ingoro y'ababandi batanze kubera Nyagasani bakanaganduka kandi bagashimangira ijambo ry'ukuri rya tauhid, ni ingoro y'ababandi bizeye ko bazabona impuhwe z'Uwiteka subhanahu wa ta'ala Nyagasani wabo kandi bakaba banatinya ibihano bye. Ijuru rero niyo ngoro Imana yateguriye babandi babaho bicishije bugufi ku
ku mategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala, bagendera no ku mbagozi. Iri juru rero kugira ngo abantu bazarijyemo hazabanza hakorwe imibare kandi n'ibikorwa by'abantu bakoze bibarwe kugira ngo Nyagasani subhanahu wa ta'ala buri umwe azamuhembe bijyanye n'ibyo nawe azaba yarakoze mu buzima bwo kwisi. Ikizabanza rero nukubarwa nukubarirwa nkuko Imana ibivuga muri Qur'ani igira iti yawma idhin turaduna la takhfa minkum khafiya. Ku munsi w'imperuka buri umwe azanyura imbere ya Nyagasani we, Nyagasani amubwira ibyo yakoze kandi nta na kimwe ashobora kuzahisha Nyagasani avuga ati wenda iki nagihisha kuri uyu munsi cyangwa se iki sinakigaragaza. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam muri hadith yaturutse ku Adi ibn Hatim radiyallahu anhu yaravuze ati, intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze ati, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu yawm al-qiyamah. Nta numwe muri mwe uretse ko Nyagasani subhanahu wa ta'ala azamuvugisha ku munsi w'imperuka, laysa bainahu wa bainahu tarjuman, kandi nta musemuzi uzaba uri hagati ye na Nyagasani, kubera ko ururimi rwose umuntu azaba avuga Allah subhanahu wa ta'ala azaba ruzi, azaba ruvuga, azashobora kumvikana na buri muntu mu rurimi rwe. Ubwo umuntu azajya areba imbere abone nta kintu kiri imbere ye, hanyuma nareba mu maboko ye abone n'umuriro gusa uri imbere ye usa nkaho urimo kuza umusatira. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam isoza imvuga igira iti, uzaba yashobora kuba nta kindi yabona uretse gutinya umuriro no gukora icyazatuma Imana itamushyira mu muriro, kabone nubwo yatanga agace kitende ajya bikora. Nanone Imana ikavuga iti, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, buri muntu wese bikorwa bye bizabiri mu ijosi rye, nukuvuga azaba bisobanukiwe bibona imbona nkubone. Kandi ku munsi w'imperuka Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati, wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura, tuzamusohorera igitabo, tuzamuha igitabo azasoma agasanga kiri imbere ye, tukamubwira tuti iqra kitabak, soma igitabo cyawe kuri uyu munsi, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kuri uyu munsi iki gitabo kiraguhagije kuba ari cyo kikubarira ibikorwa byawe wakoze. Abantu rero bazahabwa ibitabo byabo mu buryo butandukanye. Hari abazahabwa ibitabo byabo mu maboko y'iburyo, abo ngabo nibo bazatsinda, nabo bazabarirwa ukubarirwa koroshye. Hariho n'abazabihabwa mu maboko y'ibumoso, abo nibo bazahura n'ibibazo bikomeye. Qur'an yashimangira ibyo ngibyo muri suratul inshiqaq, aho Imana igira iti, fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Naho wa wundi uzahabwa igitabo cye mu kiganza cye cy'iburyo, uyu nguyu ni uzabarirwa ukubarirwa koroshye, kandi asubire mube rwose anezerewe yishimye kubera ko amaze gutsinda ikizami. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, naho wa wundi uzahabwa igitabo cye mu kuboko kwe kw'ibumoso inyuma y'umugongo we, fasawfa yad'u thubura, uyu nguyu azahamagara mbese yorama, atukorama kumbayeho, wa yasla sa'ira, kandi guhamagara no gutabaza no kubogoza ntacyo bizamumarira, kubera ko azinjira no mu muriro. Kubera iki? Kubera ko mu buzima bwo kwisi yiberagaho yumva adamaraye, nta kibazo afite, adashaka kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala. Ibyo byose bizabirebana no kubarirwa kw'abantu ku munsi w'imperuka. Nyuma rero y'igikorwa gihambaye cyo kubarirwa, kubera ko nta numwe uzakora igito cyabi kinini uretse ko azakibona imbere y'Uwiteka subhanahu wa ta'ala, niho hazaza igikorwa nanone cyo gushyira ku mizani ibikorwa by'abantu kugira ngo buri muntu ahembwe bingana n'uburemere bw'ibyo yakoze nawe mu buzima bwo kwisi. Imizani nayo ku munsi w'imperuka irashimangirwa n'imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko yavuze ko imizani yo ku munsi w'imperuka nayo ihari mu munzani ufite ibisahani bibiri, gisahani kizapima ibyiza n'igisahani kizajya gishyirwaho ibyaha n'amakosa umuntu aba yarakoze ku isi.
kuko rero iminzani nayo ari ukuri kandi izabaho ku munsi w'imperuka mbere yuko abantu binjira mu ijuru nyuma yo kubarirwa. Ibi biragaragara mu ijambo ry'Imana aho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati wal waznu yawma idhinil haqq, ni minzani no kubarira abantu ku minzani kuri uwo munsi rwose ni igikorwa cy'ukuri kizabaho nta gushidikanya. Faman thaqulat mawazinu, babandi bazagira amahirwe iminzani yabo ikaremera, fa ulaika humul muflihun, abo ngabo ni bazaba batsinze, nibo bazatsinda. Waman khaffat mawazinu, naho wa wundi minzani ye izaba nta buremere, ni ukuvuga ko ibikorwa byinshi yakoze bikaba ari bibi, iminzani ikajya hasi, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, abo ngabo ni babandi bashize imitima yabo mu gihombo, bima kanu bi ayatina yadhlimun, bitewe n'ibyo bajyaga bakora bahakanya aya za Nyagasani subhanahu wa ta'ala, kandi bakanahuguza imitima yabo banga gushyira mu bikorwa ibyo amagambo y'Uwiteka ategeka. Abangaba rero iminzani yabo izaba iri hasi cyane rwose, ntabwo izatubuka. Nanone Qur'an ikavuga iti wanad'u al-mawazin al-qist al-yawm al-qiyamah, tuzashyiraho imizani y'ubutabera, imizani y'ukuri idashobora kuriganya yo ku munsi w'imperuka. Fala tudlamu nafsun shay'a, ntabwo rwose roho y'umuntu, umutima w'umuntu uzahuguzwa ikintu na gito. Wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin, kabone nubwo umuntu azaba yarakoze akantu gato cyane wenda wagereranya nk'ururo, Allah subhanahu wa ta'ala arashimangira avuga ati ako kantu ku munsi w'imperuka tuzakazana tukamuryoze. Niba ari ikiza gito azagihemberwe, kandi niba ari kibi gitoya nanone azagihanirwe. Ni ukuvuga ko buri muntu azahemberwa icyo ari cyo cyose azaba yarakoze, cyangwa se agahanirwa icyo ari cyo cyose azaba yarakoze. Kandi Allah subhanahu wa ta'ala akavuga ati biraduhagije kuba ari twe bazaba barimo kubarurira abantu kuri uwo munsi. Imana rero izabarurira abantu n'ibikorwa byabo bishyirwe ku minzani, babandi bazagira amahirwe rero iminzani yabo ikaremera, ikagira ireme kubera ibikorwa byiza, abo ngabo ni bazaba bari mu buzima bwiza, ubuzima bishimiye, ubuzima banezerewemo. Naho babandi iminzani yabo itazagira ireme, ni ukuvuga ibibi bikaganza ibyiza, abo ngabo nibo bazanagwa mu muriro wa Jahannam, nkuko Imana bishimangira muri Qur'an higira iti fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya, naho babandi iminzani yabo izaremera, abo ngabo nibo bazaba bari mu buzima rwose bwiza bishimiye. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, naho babandi iminzani yabo izaba iri hasi, ubwo nta nyina cyangwa se ikicaro cyabo ni muri hawiya, umuriro wa Jahannam. Nyagasani azaturinda umuriro wa Jahannam. Ibi ngibi rero ni intango yo kugaragaza mbere yuko abantu bajya mu ijuru, ko twabonye ko mu bintu inyungu ikomeye cyane iboneka kuko abantu bareze imitima abantu ko bazajya mu ijuru, nk'ikintu cya nyuma Imana izagororera babandi bahagaze ku murongo mwiza, bagendeye kuri gahunda ya Allah subhanahu wa ta'ala, nta kindi bazagororerwa uretse gushyirwa mu ijuru. Ariko nanone tuvuze hano ikibazo kijyana no kubarirwa n'iminzani, kubera ko abantu ntabwo bazajya mu ijuru iki gikorwa kitabanje. Nuvuga ko ikizabanjira kujya mu ijuru no kubarirwa no gushyirwa kw'ibikorwa byabo ku minzani, hanyuma Allah subhanahu wa ta'ala akabahemba kurikije ibyo bakoze nuko iminzani yabo izaba imeze. Ariko rero kubera ko twarimo gushimangira ku kibazo cy'abantu beza imitima, ni ukuvuga ko no kubarirwa kwabo kuzoroha kubera ko bari bahagaze kuri gahunda nziza, kandi n'iminzani yabo izatubuka kubera ko bakoze amasengesho atandukanye atubura iminzani y'ibikorwa byabo ku munsi w'imperuka. Ni ukuvuga rero ko ijuru nicyo cyicaro cy'aba bandi batinye Allah subhanahu wa ta'ala bakeza imitima yabo. Ikiganiro rero ku ijuru mu by'ukuri ni ikiganiro iyo umuntu yumvishe ijuru ku Imana yariteguye, uko Imana yaritatse, ibyo yashyizemo, mu by'ukuri ni ikiganiro gisusurutsa imitima,
y'abemeramana ku buryo uwo ari we wese yumva ijuru yarikorera yanarihatanira. Ariko nkuko tubisanga mu mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imana imaze kurema ijuru, abamarayika bararirebye, abamarayika babwira Allah subhanahu wa ta'ala, baramubwira ati nyagasani Imana, iri juru wariremye neza ushyiramo ibishimishije, nta muntu n'umwe utazakorera cyangwa se utazaharanira ko azaza kuba hano mu ijuru. Imana nanone irema umuriro, umuriro irawucana bya nyabyo, abamarayika nanone baragenda barawureba. Bamaze kuwureba baravuga ati nyagasani Imana, uko uyu muriro umeze nta muntu n'umwe utazakora impamvu zishoboka kugira ngo ntazawujyemo. Imana irabasobanura ati niko byagombye kugenda, ari ijoro abantu bagombye rwose guhatana kubera ibirimo bakazarijyamo, ari n'umuriro kubera ukuntu umeze n'ubukana bwawo no kuba batazawihanganira bagombye gukora ibishoboka bakawugendera kure. Atari ikizabakomerera nuko iri juru mureba n'ibyiza biririmo naritwikirije ibintu bigoranye. Nuvuga ko inzira ijya mu ijuru ni inzira irimo amahwa, irimo ibintu bigoye umutima, irimo ibintu bigoye umubiri, bisaba babandi bihangana, bisaba babandi Imana yatoranyije yagize abagaragu bayo b'abanyakuri babagandukira Imana kugira ngo bazashobore gukiranya iyo nzira yuzuyemo amahwa, bityo bazasozereze mu ijuru. Naho inzira igana mu muriro, Imana yuturinde, ni inzira Imana yawushyizeho biriya byose umutima w'umuntu wumva ushaka kwishimisha no kugenda muri gahunda zawo bitandukanye na gahunda za nyagasani subhanahu wa ta'ala, gushaka ingwize, kwinezeza mu buryo bwose bushoboka, ibyo byose byoroheye roho. Niyo mpamvu n'abantu benshi kubera gukurikira irari ry'imitima yabo batazarokoka n'umuriro, kubera ko umuriro utwikirijwe nanone ibintu bikundwa na roho z'abantu n'imitima y'abantu. Ibyo ari byose rero ijuru uryumvishe, uretse n'ibyo bintu biritwikiye amahwa n'ibibazo n'ingorane, ariko abafite ubwenge bagombye kurikorera bakarishakisha kugera ku munota wa nyuma, kubera ko Imana yarivuze ibigwi muri Qur'ani ahantu henshi cyane. Ntabwo ushobora kuvuga ibigwi byose Imana yavuze ku ijuru ngo birangize, ariko turagerageza kubihina mu ncamake tugaragaza bimwe na bimwe n'ibintu bizabiri mu ijuru uko bizabimeze. Wenda ibyo byaba impamvu y'abantu kwihanganira ibigeragezo bahura nabyo kugira ngo bashikame kuri ibada, kugira ngo bashikame kukubaha Imana subhanahu wa ta'ala, bityo bakiranye iyo nzira yuzuye amahwa bazisange muri ijuru rya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu gitabo cy'Imana rero Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala yagaragaje ijuru ko ari ingoro y'ababandi bagandutse mu mirongo iboneka muri Qur'ani. Imwe muri yo Allah aragira ati innal muttaqina fi jannatin wa uyun, mu byukuri babandi bagandukiye Allah bazaba bari mu majuru n'imigezi itemba. Ku munsi w'imperuka abo ngabo bagandukiye Allah kubera ibikorwa bitandukanye bakoze, amasengesho atandukanye bakoze, ubukiranutsi bwabarangaga, ugutinya Imana byabarangaga, bazagororwa nabo kuba bari mu majuru ndetse n'imigezi itemba. Abamarayika barimo kubabwira bati udkhuluha bisalamin aminin, mwinjire mu ijuru rwose mutekanye kandi rwose mufite amahoro. Abantu bazaba barimo guhabwa ikaze n'abamarayika barimo kubabwira ati muryinjiremo mutekanye mufite n'amahoro. Wanazana ma fi sudurihim min ghil, ntabwo abantu bazinjira mu ijuru bafite inzangano nk'inzangano z'ahangaha ku isi. Allah subhanahu wa ta'ala azakura mu mitima yabo ibintu birebana n'inzangano cyangwa se amashyari asanzwe abantu bagira ku isi, bisangira abavandimwe bicaye ku bitanda bateganye. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin, ntabwo bazahuramo n'ibibagoye, ntabwo bazahuramo n'ibibazo bindi nyuma y'ibibazo bazaba barahuye nabyo mu buzima bwo ku isi, kandi rwose mu ijuru ntabwo bazasohorwamo, ntabwo bazavamo. Nanone Imana ibabwira iti ya ibadi, bagaragu banje, la khawfun alaykum al-yawm, ntabwo rwose kuri mwe, wala antum tahzanun, kandi rwose nta nubwo muzagira akababaro na gake. Alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin,
ba bandi bemeye imirongo yacu bakemera ibimenyetso byacu bakagenda kuri gahunda zacu kandi bakaba ari abayisilamu, Imana izababwira iti udkhulul janna antum wa azwajukum tuhbarun, mwinjire mu ijuru mwe n'abagore banyu, mwe n'abagabo banyu ndetse n'imbyaro zanyu, mujye kunezerwa mumererwe neza, muhabwe ibyiza mu ijuru. Yutafu alayhim bisihafi min dhahab, bazajya banyuzwamo bazungurukwamo n'abasore bo mu ijuru, babanyuramo n'amasiniya meza akoze muri zahabu n'ibikombe bikozwe muri zahabu. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus, kandi mu ijuru hazaba harimo ibyo imitima yabo yose ishaka. Ibyo imitima y'abantu ishaka, byaba ari ibinywebwa, byaba ari ibiribwa, byaba ari ibirorwa, icyo ari cyo cyose cy'umuntu yakwishimira kubona cyangwa se kurya cyangwa se kunywa, mu ijuru bizaba birimo. Kandi Allah babwira ati mwe mu ijuru kandi muzabamo ubuzira herezo, nta gihe kigenwe cyo kuba mu ijuru. Ijuru nicyo kiza cya nyuma, nibwo buzima bwa nyuma, nta kababaro nyuma y'ijuru, nta rupfu nyuma y'ijuru, nta butindi nyuma y'ijuru. Abazinjira mu ijuru nukwibera mu buzira herezo, bakibera no mu buzima bwiza bushimishije iteka ryose. Bakajya banabwirwa bati wa tilka aljanna allati uristumuha bima kuntum ta'malun, kandi iriya juru mu by'ukuri mwarizungujwe, mwarishyizwemo kubera ibyo mwajyaga mukora mu buzima bwo kwisi. Allah tilakum fiha fakihatun kathira, mu ijuru muzasangamo amatunda, mufitemo amatunda menshi, muri yo muzajya murya uko mubishaka, ko Allah azayoroshya amatunda yo mu ijuru, abantu bayarye uko bumva bayashaka. Nubu uhagaze itunda kurifata bikorohere kurifata no kurirya, nuba wicaye igiti kimanuke kigusange aho wicaye, niba ushaka kurya itunda urirye wicaye, niba uryamye gutyo uko uzumva ushaka kubaho mu ijuru nuko nguko uzabaho, ko ibintu byose Allah subhanahu wa ta'ala yarabiteguye kandi yarabiteganyije. Allah nanone akongera ati innal abrara la fi na'im, mu by'ukuri ba bandi babagandukira Imana bakora ibikorwa byiza, ba bandi batunganiye Imana bazaba bari mu nema. Innal abrara la fi na'im, abagandukira Imana abagira neza bazaba bari mu nema, begamye ku misego barimo kureba ubuzima bunejeje bwo mu ijuru. Allah titarifu fi wujuhihim nadratan na'im, ati abantu mu ijuru uzajya ubareba, uzajya uhita ubona mu buranga bwabo no mu maso yabo indoro y'abantu bamerewe neza, indoro y'abantu bishimye, mbese ubona rwose ari abantu bafite umunezero udasanzwe. Yusqawna min rahiqin makhtum, bazanyweshwa ku binywebwa, ku kinyobwa kimeze neza gitunganye kidafite ubwandu. Zini inzoga zo mu ijuru Allah subhanahu wa ta'ala yateguye, zimeze neza, zidasindisha, zidafite ikibazo icyo ari cyo cyose. Inzoga Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ko impera yayo cyangwa se impumuro yayo ni nk'impumuro y'amavuta ahumura meza cyane. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, no kubera ibyo byiza byo mu ijuru abarushanwa bagombye kurushanwa, bakarushanwa bagashakisha ijuru. Izi ni ayati nkeya cyane mvuze zivuga kubijyana nuko ijuru rimeze, n'ukuntu Allah azaba yishimiye abantu mu ijuru. Ni na nyinshi, ntabwo ushobora kuzivuga mu kanya gato nk'aka ngaka mu by'ukuri ngurangize imirongo Allah subhanahu wa ta'ala yagaragaje muri Qur'an ivuga ku ijuru. Wajya rero ku mvugo wagera ku mvugo z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ku kibazo kirebana n'ijuru, nazo ni nyinshi ntiwabara, ariko imvugo ya mbere ni hadith al-Qudsi yaturutse kwa Abi Huraira. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze iti Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze muri iyi hadithi agira ati a'adattu li'ibadi as-salihin ma la 'aynu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbin bashar, ati nateguriye abagaragu banjye beza bakora ibikorwa bitunganye ikijisho ritarabona, n'icy'ugutwi kutarumva, n'icy'umutima w'umuntu utaratekereza no kwibaza.
ni ukuvuga ko ibiri mu ijuru ni ibintu bidasanzwe abantu batarabona mu buzima bwabo, ntabwo arabibonesha amaso yabo, ntabwo arabyumvisha amatwi yabo, nta nubwo n'imitima yabo mu by'ukuri irabitekereza ngo ishushanye ivuga iti ibi bintu bimeze bite. Urumva rero ni ibintu bihambaye, ibintu Imana yateguriye abagaragu bayo beza bagandutse bagatunganya n'imitima yabo. Nanone mu yindi mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikwereka mu by'ukuri ko ijuru ari ikintu gihenze cyane, ijuru ari cyo cyiza gihebuje, ikwereka mu by'ukuri ukuntu abantu bazaba bafite inzego zihebuje mu ijuru. Kuko ahangaha muri iyi mvugo intumwa y'Imana irimo iragaragaza umuntu wanyuma uzinjira mu ijuru n'urwego azaba ariho cyangwa se n'icyicaro azaba afite uko kizaba kimeze. Icyo cyicaro rero muvandimwe mu Islamu niba urimo kucyumva, niba uyu ari we muntu wanyuma uzaba yagiye mu ijuru, uratekereza ko bazajya mu ijuru mu ba mbere, abazajya mu ijuru mu bo hagati, abazajya mu ijuru atari abanyuma, atari uyu nguyu wanyuma tugiye kuvuga muri imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uratekereza bazaba bafite ubwami bumeze bute mu ijuru? Uratekereza bazaba banezerewe bigeze he niba umuntu wanyuma mu ijuru ari ukunguko azaba ariho? Bigaragara rero ibingibi mu mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaturutse kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, aho yagize ati intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze iti inni la a'lamu akhira ahli an-nari khurujan minha wa akhiru ahli al-janna dukhula al-janna. Ati mu by'ukuri ngenza umuntu wa nyuma, intumwa y'Imana iti nzu umuntu wa nyuma mu bantu mu muriro uzawusohokamo. Yo havuzwe abantu bazasohoka mu muriro, ni ukuvuga ko hari abantu bazinjira mu muriro ariko kubera imbabazi za Allah subhanahu wa ta'ala, hari shafa'a bazakorerwa n'intumwa z'Imana, hari n'imbabazi za Allah subhanahu wa ta'ala izakura mu muriro bishatse. Muri abo ngabo rero intumwa y'Imana iravuga iti nzu umuntu wa nyuma muri abo uzasohoka mu muriro, hanyuma nkamenya n'umuntu wa nyuma uzinjira mu ijuru. Uyu muntu yumwumvise wumva mu by'ukuri ari ibintu bidasanzwe, niwe wa nyuma uzaba uvuye mu muriro kandi azaba abaye uwa nyuma winjiye mu ijuru. Uyu muntu rero uzaba wa nyuma winjiye mu ijuru, rajulun yakhruju minan nari habwan, ni umuntu uzaba asohotse mu muriro akambakamba, yaramaze gushirira, yaramaze guhangayika, yaramaze gutesekera mu muriro wa jahannam. Asohoke mu muriro akambakamba kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala azaba yamugiriye ihsan, kamugiriye imbabazi, akamuha impuhwe, ashaka kumwinjiza mu ijuru. Fayaqulu Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala akamubwira ati idhhab fadkhul aljanna. Umugabo uyu nguyu Allah azamubwira ati genda uje kwinjira mu ijuru. Umugabo agende, fayatiha fayukhayyalu ilayhi annaha mal'a. Uyu mugabo azagenda nagera mu ijuru areba imiryango y'ijuru ifunguye, areba mu ijuru ko bimeze, mbese ase nkubona nkaho ijuru ryuzuye, ntaho gushyira ikirenge, ntaho hashobora guhagarara, nta naho hashobora kwicara, abona nta mwanya usigaye mu ijuru, ko niwe wanyuma uzaba agiye kwinjira mu ijuru. Fayarji' fayaqul, uyu nguyu azagaruka kwa Nyagasani subhanahu wa ta'ala mubwira ati ya rabbi wajadtuha mal'a, Nyagasani Imana ndagiye nsanze ijuru ryamaze kuzura rwose, nta naho nashyira ikirenge, nta naho nahagarara, ijuru riruzuye. Allah subhanahu wa ta'ala nanone yongera mubwira ati idhhab fadkhul aljanna, genda subirayo uje kwinjira mu ijuru. Umugabo nanone nagerayo abone ijuru ryuzuye nkuko yabibonye bwa mbere, asubire kwa Nyagasani ati ya rabbi Nyagasani Imana wajadtuha mal'a, ijuru nasanze ryuzuye. Nanone Nyagasani amubwira ati idhhab fadkhul aljanna, subirayo bwa gatatu, subirayo uje kwinjira mu ijuru. Umugabo nanone agende nagerayo abibone nkuko yabibonye ku nshuro ebyiri zabanje, agaruke kwa Nyagasani we amubwira ati Nyagasani Imana nasanze ryuzuye. Allah namubwira gusubira mu ijuru, kujya mu ijuru ngo ryinjiremo, wa mugabo amubwira ati ataskhar bi aw tadhhak bi wa anta al-malik. Allah subhanahu wa ta'ala zamubwira ati idhhab fadkhul aljanna ku inshuro ya kane, fa inna laka mithla ad-dunya wa 10 amthaliha, kuko mu ijuru ufite icyicaro kingana nk'umwanya w'isi inshuro 10. Nukuvuga ko icyicaro cy'uwo muntu
urimo kuvuga ngo nta mwanya afite mu ijuru, arabona ntaho yahagarara, arabona ntaho yicara, ku nshuro ya kane Allah subhanahu wa ta'ala azamubwira ati genda ujye kwinjira mu ijuru, kuko wowe ufite umwanya mu ijuru, ufite icyicaro mu ijuru kingana n'isi nk'inshuro 10 zayo. Tekereza, isi ni inshuro 10 zayo. Uwo ni umuntu wanyu muzaba asohotse mu muriro, umuntu wanyu muzaba winjiye mu ijuru. Niba ari ukunguku bizaba bimeze, isi inshuro 10 z'isi. Uyu mugabo abwire Allah subhanahu wa ta'ala ati ataskhar bi aw tadhhak bi wa anta al-malik. Ese nyagasani Imana, urimo uramvugiraho cyangwa urimo uranseka cyangwa se urimo kandi ari we mwami, niwe nyagasani w'ibiremwa, niwe urangiza byose. Iyi hadith Ibn Mas'ud arakubwira intumwa y'Imana irimo kureba ikiganiro cy'uyu nguyu uzaba urimo kuvugana na nyagasani. Ibn Mas'ud yaravuze ati falaqad ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhahika hatta badat nawajidhuhu fakana yaqul dhalika adna ahlul janna manzilan muttafaqun alayh. Ibn Mas'ud aravuga ati nabonye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam imaze kumva iki kiganiro hagati y'umugaragu w'Imana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mubwira ati jya mu ijuru, umugabo ati nasanze ryuzuye. Allah mubwire ku bwa nyuma ati genda ufite mu ijuru umwanya ungana n'isi n'inshuro 10 zayo. Umugabo ati nyagasani Imana ko mbone nge ntaho nabihera. Ntukuvuga ko abantu uyu azaba yaramaze guca icyizere no kubona ko bitagishoboka, ashingiye aho azaba amaze kuva mu muriro wa Jahannam. Ariko niko bizaba bimeze, uyu nguyu umwanya wo mu ijuru ni kuriye. Intumwa y'Imana iranezerwa kubera iranaseka cyane, paka n'ibijigo byayo biragaragara nkuko Ibn Mas'ud bivuga, kubera kugaragaza umwanya w'abantu bazaba bafite mu ijuru. Niba uyu nguyu ari uzaba ufite umwanya ungana urya kandi ari umuntu uzaba avuye mu muriro, akaba n'uwanyuma winjiye mu ijuru, abazaba binjiye mu ijuru ku inkubito ya mbere bizaba bimeze bite? Intumwa y'Imana iravuga iti dhalika adna ahlul jannati manzilatan muttafaqun alayh. Uwo nguwo niwe muntu wo mu ijuru uzaba ufite umwanya wo hasi mu ijuru. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Nyagasani Imana turagusaba ijuru kandi udushoboze gukora ibyazatwegereza mu ijuru no kutwinjiza mu ijuru, byaba ari ibikorwa cyangwa se ari imvugo. Ijuru rero nguko uko rimeze, n'ibyicaro by'abantu mu ijuru nguko uko bimeze. Niba ari uko bimeze ku bantu bo hasi, bizaba bimeze bite ku bantu bo hejuru, ku bantu bakoze ibikorwa bigaragara, ku bantu bazaba ntaho bahuriye n'uburakari bwa Allah subhanahu wa ta'ala bwo guhanwa n'agakeya nk'uyu nguyu tumaze kubona kakanya mu ijuru. Rero ntabwo ari ukujya kuvuga ngo umuntu agiye mu ijuru gusa nta kindi cyiza. Harimo ibyiza byinshi rwose udashobora nanone kuvuga ngo urondore. Niba aya za Qur'ani zigaragaza uko mu ijuru bimeze bitya, hadithi z'intumwa y'Imana zigashimangira ibyicaro by'abantu bimeze bitya, ni ukuvuga ko harimo ibintu byinshi cyane utarondora ngo uzabirangize. Ariko mu ncamake wenda ushobora kwibaza uti mbese inzu zo mu ijuru zimeze zite? Mbese imigezi yo mu ijuru imeze ite? Mbese ibiribwa by'abantu mu ijuru n'ibinyobwa by'abantu mu ijuru bimeze bite? Mbese ibyombo bakoresha ko ku isi twebwe twakoreshaga ibyombo bisanzwe ibingibi, mu ijuru abantu mu ijuru bazajya bakoresha ibyombo bimeze bite? Ku isi abari bafite ababoyi n'abayaya cyangwa se bajyaga mu maresitora bakabona barimo barahabwa ibyo bakeneye n'abantu mu mahoteli akomeye, abo mu ijuru bo bazaba barimo gufasha abantu byifashe bite? Ese mu ijuru niba abantu bajyaga bakenera kwicara muri za bingaro kugira ngo bumve akayaga, bumve igicucu, mu ijuru hari ibintu bimeze nk'ibicucu bizaba bihari? Mbese ijuru ubwaryo niba abantu bateganya ko bagira amazu ku isi yagutse, amazu meza rimwe na rimwe afite hasi akagera no hejuru, kugira ngo akwire imiryango yabo n'ababasura mu nshuti zabo n'abavandimwe babo, mbese inzu umuntu azaba afite mu ijuru cyangwa se umwanya we hazaba hangana hate? Hanyuma se nanone wakwibaza, ku isi abantu barambara bakambara ibyo bambara byose, ese mu ijuru imyambaro yo mu ijuru nayo irahari, izaba imeze ite? Ukibaza uti se
kubijyana n'abantu bo mu ijuru ko zaba bariho nuko bazaba bameze bate, imyaka bazaba bafite. Hano ku isi abantu babaho imyaka kugera no mu myaka 80 ndetse n'abandi bakagera muri 90. Ese mu ijuru nanone abantu bazaba barimo bafite iyo myaka 100 n'irenga. Ukibaza use ku isi mu bishimisha abantu ari ugushaka no kugira abagabo n'abagore, mu ijuru hazaba hari abagore bahari. Ibyo byose ni ibintu mu by'ukuri umuntu ashobora kuvugaho agaragaza ubwiza buri mu ijuru, kandi ibi byose n'ibindi ntavuze ahangaha ni ibintu biboneka mu ijuru mu by'ukuri. Duhere ku cyambere twari twavuze tuti ijuru, inyubako z'ijuru. Niba umuntu ahangayika ku isi kugira ngo yubake inzu ye, wenda ikoreshe za ferabeto cyangwa se akoreshe za ruriba, ntabwo inzu zo mu ijuru ari ruriba zisanzwe. Ni amatafari akozwe muri zahabu na feza, niyo yubakishwa inzuru, niyo yubakishwa amazu yo mu ijuru. Tekereza rero, ni inzu ushobora kujya uba urimo imbere ukareba hanze, waba uri no hanze nanone ukareba imbere. Kandi ntugire ikibazo ngo wenda umuntu azaza arebe mu bwami bwawe cyangwa se mu ngoro zawe. Reka da, buri muntu azaba afitahe, buri kintu cyose gitunganyije. Ufite ibyawe ugomba kubamo, ufite amazu yawe ugomba kubamo uko ubyumva. Amazu rero mu ijuru yubakishijwe zahabu na feza nkuko bishimangirwa n'imvugo y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyuma imigezi rero itemba mu ijuru, hari imigezi itemba amata rwose atavangiye ifu cyangwa se atavangiye amazi. Hari imigezi itemba inzoga nziza, tari za nzoga unywa ugasaduka umutwe, cyangwa za nzoga unywa ukagenda wandika umunani, ndetse n'impumuro mbi ku bantu. Mu ijuru harimo ubuki bwiza butari bwa bundi babanza gushiriza ngo bugaragare ko ari original, ubuki nyakuri. Hanyuma n'amazi y'urubogobogo utageranya n'amazi yangaya tubona, ntabwo ari Nili, ntabwo ari Wenzori, ntabwo amazi nyamazi. Qur'an yaravuze iti mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, urugero rw'ijuru ryarindi abagandukira Mana bicara babwirwa iteka. Fiha anharu min ma'in ghairi asin, harimo imigezi itemba, imigezi y'amazi rwose adafite ubwandu, adafite inenge ariyo yose, munenge abantu bakunda guhura nazo mu mazi yabo yo kwisibanywa. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu, n'imigezi y'amata rwose uburyohe bw'ayo mata adahinduka, kubera nta mpamvu, ntabwo ari amata nk'aya mata abantu bavangira bakavangiramo uko babishaka nkuko nabivuze. Wa anharu min asali musaffa, hanyuma hakabamo n'imigezi y'amuki, ubuki bwa bundi bwa nyabwo, bwa bundi bw'umwimerere, butameze nk'ubwo bamwe bagenda bagafata ubuki, wenda yafata akantu sukiro akagenda akabushiririza cyangwa agashyiramo isukari, bukabaye ubuki abantu bakarega gatuza hano ku isi nabo bakarya ubuki. Ubuki bwo mu ngoro y'Imana, mu ijuru ry'Imana, n'ubuki bw'umwimerere butavangiye, kandi ntabwo ari ubuki bwo mu ijerekani cyangwa mu gakombe. Umugezi wa anhar, imigezi min asalin musaffa. Ibi ni ibintu rero abantu bagombye kujya mu by'ukuri wabyumva, buri wese akanezezwa no kuba yakora ibyo ashoboye kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala azamuhe kuri ibi byiza. Hanyuma wabaza noneho ku biribwa by'abantu mu ijuru. Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze ati wa fakihatu mimma yatakhayyarun wa lahmi tayr mimma yashtahun, abantu bazafite amatunda atandukanye. Harimo amatunda, harimo itende, harimo amakomamanga, ya matunda bafite utubuto dutukura imbere usatura ukabona tumeze dushaka kumera nk'udushaza dutukura, bayita amakomamanga. Ni mu biti byiza bizaba biri mu ijuru, kandi amatunda nanone atandukanye n'aya matunda twebwe tureba. Hanyuma wa lahmi tayr mimma yashtahun, n'inyama z'inyoni, ibiguruka, ntabwo zirwaye
nka za nkoko abantu twajyaga twumva zirwaye ibicurane cyangwa se izingi zibatera inshinga, n'inyama za nyazo, walahmi tayri mimma yashtahu, inyama z'inyoni muri ibyo abantu bazaba bashaka n'ibizaba bibashimishije kuko barya mu ijuru. Hanyuma noneho wakwibaza nk'ibyombo byo mu ijuru nko twabivuze, n'ibyombo bitandukanye n'aya masahani dukoresha, n'ibibiyiko dukoresha, n'ibyombo nabyo bizaba bikozwe muri zahabu na feza, nkuko ibyo ngibyo nanone bishimangirwa n'imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyuma wabaza noneho ku bantu bazaba barimo gufasha abantu mu ijuru, na basore Allah subhanahu wa ta'ala yateguye bari mu ijuru, nkuko Qur'ani bikubwira, idha ra'aytahum, abo basore uramutse ubabonye gusa, hasibtahum lu'lu'an manthura, uzajya utekereza ko ari diyama yanyanyagiye mu ijuru kubera ubwiza bwabo, imyambaro bambaye, n'uburyo barimo gukora akazi kabo bagakorana umurava. We wicaye hariya barimo kuguhereza gusa, ntabwo wabwo kunywa ubuki bwinshi ngo diabete azamuka pana, we nukunywa gusa, inshyushyu kanywa, inyama ukarya, kandi urimo kubigezwaho n'abantu bafite isuku. Allah subhanahu wa ta'ala akakubwira ati yatufu alayhim wildanun mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura, ati bazajya banyurwamo n'abasura abangaho mu ijuru. Allah subhanahu wa ta'ala yashyizemo kugira ngo akora ku kazi ko kubaserva, uzajya ubabona, nubabona hasibtahum lu'lu'an manthura, uzajya utekereza ko ari diyama Allah subhanahu wa ta'ala yanyanyagije mu ijuru, kandi ari abasore gusa bashinzwe gukora akazi ka. Iyo umuntu yageze mu mahoteli asanzwe ayangaya, ukabona nk'abasore cyangwa se abaza kukugezaho icyo wifuza, uba wumva umutima wawe ususurutse umeze neza. Ariko noneho tekereza abo mu ijuru bazaba bafite iriya daraja, ruriya rwego Allah subhanahu, kubera ko bateguwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kandi mutekereze, Imana burya niyo ifite urugero rwo hejuru, Imana niyo ifite iby'ikirenga. Abantu hano ku isi, iyo umuntu yakwitumye arakwakira bikakunezeza, ukumva birakunejeje, aho yakwicaje, ibikoresho urimo gukoresha, ibintu urimo kurya cyangwa se urimo kunywa, ukumva umutima wawe urasusurutse, uranezerewe. Niba se abantu bakora nk'ibi ngibi, uratekereza ute kuri Allah subhanahu wa ta'ala? Nawe ashaka gushimisha abagaragu bamushimishije, azaba yabateganyirije ibingana bite? Azaba yabateguriye bimeze bite no mu buryo bumeze bute? Ku cyazo kijyana n'ibicucu, abantu bazaba bashaka kugama, wenda akavuga ati ndashaka kuba nicaye hanze, naryamye bihagije, ndashaka kuba nicaye nko mu gicucu cyo hanze. Intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari hadithi intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ko mu ijuru, mu bwami bwa buri muntu, harimo igiti kinini cy'inganzamarumbu gitanga mbese igicucu. Umuntu w'umuhanga uzi kugenda ku ifarasi ashobora akakigenda mu myaka 100 atarakirangiza. Tekereza igicucu ushobora kugenda, umuntu ugenda ku ifarasi n'ukuntu ziruka, uko ziruka akagenda imyaka 100, icyo gicucu cy'intuza atarakirangiza. Wa wundi intumwa y'Imana yavuze iti yasiru rakibul mujiddu fi dhilliha, wa wundi uzi mbese w'umunyefarasi uzi kugenda wanyawe, tari babandi b'abanyantege nkeya, wa wundi uzi kwikandagira sawa sawa. Ni nkwafata mbese nk'umuntu uzi gukandagira imodoka, agakandagira imyaka 100, sinzi niba yaba yararangije sinzima. Icyo ni igicucu gusa. Tekereza abantu bagenda bakugamamo, bakamererwamo neza, barimo guhuhwa n'akayaga ko mu ijuru. Ibyo byose ni byiza, nanone bizaba birimo kugeraho abantu mu ijuru. Nanone rero nukwibaza uti, abantu bakunda ahantu hagari hagutse mu buzima bwabo bwo kwisi, ese umuntu mu ijuru aho azaba afite naho hazaba hangana hati? Aho si ibibanza bya 25 kuri 30? Igisubizo ni oya. Kandi twari twamaze kwibona muri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niba umuntu wa nyuma uzaba avuye mu muriro hanyuma bakamujyana mu ijuru, Allah subhanahu wa ta'ala azamuha umwanya mu ijuru ungana n'isi n'inshuro 10 z'isi. Uratekereza ko umuntu uzaba yagiye mu ijuru ku buryo butamugoye cyane kubera ko yakoze ibikorwa bitunganye, azaba afite umwanya ungana ute? Imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam igaragaza ko umuntu uzaba ufite umwanya mutoya mu ijuru
azajya agenda mu bwami bwe no mu mazu ye no mu busitani bwe bwo mu ijuru agendemo imyaka 2000 atararangiza kuzunguruka ahantu he mu cyicaro cye agomba kuba imyaka 2000. urumva rero ari ibintu bihambaye. turasanya Nyagasani subhanahu wa ta'ala dushoboze gukora ibitunganye, adushoboze gukora ibitwegereza kwijuru kandi azaduha ijuru subhanahu wa ta'ala. noneho ukibaza uti mbese abantu bo mu ijuru bazaba bambaye imyambaro imeze ite, bazaba bameze bate? nta yindi imyambaro yo mu ijuru ni harir n'amazahabu gusa. ubundi busanzwe mu buzima bwo kwisi kwambara ihariri ni haram, ndetse no kwambara zahabu ni haram, cyane cyane ku bagabo. abagore bo biremewe mu buzima bwo kwisi. ariko muri rusange imyambaro y'abantu bo mu ijuru ku munsi w'imperuka bazaba biyambara ibintu ibingibi byose, ihariri, imyenda y'ihariri na zahabu, kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala azaba yabibaziruriye. abantu bo mu ijuru rero bya bindi nk'abantu bo kwisi ubona abantu wenda b'abanyafrika ukabona n'abirabura, wagera iburayi ukabona n'abazungu, abarabu, nuko mu ijuru abantu bose bazaba bari kwishusha imwe. ndashaka kuvuga babengerana kimwe, bameze nk'ukwezi, nk'uko ibyo bishimangirwa n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. naho imyaka bazaba bafite, nta muntu uzaba uri mu ijuru afite imyaka ya yindi 100 twavuze. bose bazaba ari abantu bafite imyaka 33 kandi bari ku ishusho ya Adamu alayhi salam, metero 30 ubujejuru. Adamu yari umuntu muremure cyane, afite metero zigera kuri 30. nukuvuga ko n'abantu bazazuka rero ku munsi w'imperuka bazaba bari kuri iyo ndeshyo, bazaba bari mu rugo bwiza bameze nk'ukwezi, kandi bazaba bafite imyaka 33. nta muntu ushaje gutya kujya mu ijuru n'ubusaza n'imva pana. yo mpamvu n'umwe Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam rimwe irimo gushyenga, hari umukecuru umwe waje ayibaza ati ntumwa y'Imana ubu koko nge ijuru bitura urabibona bimeze bite? ntumwa y'Imana ibyo umukecuru ati we ijuru pana, wowe ijuru ntaryo. umukecuru atera umugongo afite agahinda ko yaramaze guhabwa igisubizo gikomeye n'umuntu nanone ushobora kumuha icyo gisubizo kandi kikaba ari cyo. aravuga ati none ndimo narushywa n'iki ko nijuru ndibuze? intumwa y'Imana irongera igarura wa mukecuru amubwiye to yahumura, ntabwo nashatse kuvuga ko ijuru kuri wowe rizira cyangwa se ijuru utazarijyamo. icyo nashatse kuvuga nuko utazajya mu ijuru niyo myaka nizo mvi. uzajya muri umusore, uzajya muri inkumi umeze neza, imyaka 33. naho rero ku cyazo kijyana n'abazaba bashaka kubana n'abagore n'abagabo, ibyo nabyo ni ibindi. mu ijuru nkuko Qur'ani tubwira, fihinna qasiratu at-tarf lam yathmithuhunna insun qablahum wala jan. harimo abagore Allah subhanahu wa ta'ala yabise ko ari abagore bareba babo gusa, ntabwo ari nk'abo kwisa reba akareba n'utaruwe. reka da, hurul ain, abagore bo mu ijuru ni qasirat, wasafahunna Allah bi annahunna qasiratu at-tarf. na abantu bareba abagabo babo gusa, kandi bafite indi sifa yo kuba nta wundi wigeze kubabona cyangwa se kubana nabo, yaba ari umuntu cyangwa ari jini. lam yathmithuhunna insun qablahum wala jan, abagore bateye baryo. nanone Allah subhanahu wa ta'ala abagore arongera basingiza avuga ati mu ijuru fihinna khairatun hisan hurun maqsuratun fil khiyam. ati mu ijuru harimo abagore beza batunganye, nta bandi ni hurun maqsuratun fil khiyam, ni abagore ba hurul aini bazaba bibereye mu mahema yabo bategereje abagabo babo. Allah subhanahu wa ta'ala azaba yabateguriye ku munsi w'imperuka. abagore rero nibo Allah subhanahu wa ta'ala yateguriye abantu bazaba bari mu ijuru, bazaba batsindiye ijuru, kandi umuntu akabana nabo yumva ashaka, kandi ukabana n'abagore. iyo bavuze ku bagore bo mu ijuru nabyo ni ibindi by'ikirenga.
umuntu mu by'ukuri yagombye gukora ibishoboka byose kugira ngo mu by'ukuri iri juru ntazaribure. kandi Nyagasani subhanahu wa ta'ala turamusaba kubw'impuhwe ze n'imbabazi ze kuko twaramwemeye tugahamya n'ubutumwa bw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko azatugira ihsan akatwinjiza mu ijuru. Ibintu rero byo mu ijuru ni byiza kandi ni byinshi bihebuje binashimishije, ariko rero ikizaba kinakomeye kinahebuje ku munsi w'imperuka kurusha ibindi nuko abantu bazabona Allah subhanahu wa ta'ala kandi bakishimirwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nicyo gikome, nicyo gisumba byose. Allah subhanahu wa ta'ala aragira ati waridwanu minallahi akbar, no kwishimirwa na Allah subhanahu wa ta'ala nicyo gikuru ya byose. Dhalika huwa alfawzul azim, uko niko gutsinda guhambaye. Abantu ku munsi w'imperuka nibamara gufata ibyicaro byabo, Allah subhanahu wa ta'ala azababaza ati mbese bagaragu banjye mwanezerewe mwishimye? Abagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala bamubwire bati twishimye. Mbese bishoboka gute ko tutakwishima kandi waduhaye bitunejeje nibirenze ibyo twatekerezaga twebwe? Allah babwira ati se muragira ngo mbahe ibirenze ibyo ngibyo? Bavuge bati se Nyagasani Imana ni ikihe cyarenga ibyo wamaze kuduha? Amazu meza, ibiribwa byiza, ibinywebwa byiza, imyambaro myiza, abagore beza, ubuzima budasanzwe. Ikindi tubona cyarenga hani ikihe? Allah subhanahu wa ta'ala babwira ati ubu ngubu noneho ndagira ngo mumbone imbona nkubone. Abantu bazabona Allah subhanahu wa ta'ala ku munsi w'imperuka. Mu buzima bwo kwisi ntabwo bishoboka ko abantu babona Imana, ntibishoboka. Ari na Nabi Musa alayhi salam yasabye ko yabona Imana iramubwita ibyo ntabwo bishoboka. Ariko aya za Qur'an na hadithi z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam zigaragaza ko kuri babandi bazaba bamaze gutsindira ijuru, bamaze kubona imyanya yabo n'ibyicaro n'ibihembo byabo mu ijuru, bazagororerwa nanone ikirenze nacyo nta kindi nukuzabona Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aravuga ati wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Ku munsi w'imperuka hari uburanga buzaba bubengerana, uburanga buzaba bunezerewe, bwishimye kandi buzareba Nyagasani wabwo. Ubwo buranga abantu bazabona Allah subhanahu wa ta'ala babandi mu ijuru. N'intumwa y'Imana yashimangiye iyi aya ivuga iti innakum satarawuna rabbakum yawmal qiyamah la tadamuna fi ru'yatihi. Mwebwe mu by'ukuri muzabona Nyagasani wanyu ku munsi w'imperuka, ntabwo rwose muzigera mubyigana mu kureba Nyagasani wanyu ku munsi w'imperuka. Abantu rero bazareba Allah subhanahu wa ta'ala, bishimire kureba Allah. Ubu none ahangaha barimo baramugaragira bamusenga batamubona, ariko igihe kizagera kandi kidatinze ko Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Abantu munsi w'imperuka babona kure kandi twebwe tubona bugufi. Umunsi w'imperuka uri bugufi, kandi kuri uwo munsi w'imperuka niho ibyo turimo kuvuga byo mu ijuru bizabaho, ni naho abantu bazabona Allah subhanahu wa ta'ala. Ntabwo ari kera rero. Abantu bagombye gukora ibishoboka kugira ngo bazarebe Nyagasani wabo ku munsi w'imperuka, nkuko ibyo ngibyo we ku giti cye abyemeza kandi akanabishimangira. Hanyuma Allah subhanahu wa ta'ala nanone azabwira ati rwose mbatangarize muri iki cyicaro no muri izi ngoro murimo ko rwose ubu ngubu mbashyizemo impuhwe zanjye, nanabishimiye ko ntawe nzongera kurakarira bibaho, ntawe nzongera kurakarira. Allah subhanahu wa ta'ala misiyo ye ku isi ku bantu na misiyo ye ku bantu kubahemba bagororera azaba yayirangije. Nuvuga ko abantu no kwiberaho ubuziraherezo. Abazari mu mudendezo ni mu mudendezo, abazari mu morogo ni mu muborogo, nanone ubuziraherezo. Icyo umuntu yasaba Allah subhanahu wa ta'ala nuko umusaba kugira ngo tuzabe muri abo ngabo bazaba mu buzima bwiza, ubuzima bwo mu ijuru, ubuzima mu by'ukuri buzahoraho iteka kandi umuntu ari mu bimushimisha iteka. Ijuru rero Imana yarariremye, ni ikiza gikomeye cyane, gikomeye nacyo kintu umuntu asarura kubera kuba yarejeje roho ye, yarejeje umutima we akagenda kuri gahunda za Allah subhanahu wa ta'ala. Nanone umuntu agomba gukora ibishoboka mu by'ukuri kugira ngo
akore, akomeze ategure inzira igana mu ijuru. N'inzira igana mu ijuru nkuko twakomeje kubivuga mu nyigisho zacu zahise, zishingiye ku kwemera Imana subhanahu wa ta'ala no kuganduka no gukora ibikorwa bitunganye, gukora amalun salih, gukora ibikorwa bitunganye. Wal amalu la yakunu salihan, kandi igikorwa ntabwo gishobora kuba ngo ni igikorwa gitunganye hatta yakunu khalisan wa sawaba, keretse icyo gikorwa kibanje kuba ari igikorwa cyakorewe Allah, nubwo wagikoze ushaka ingabire za Allah subhanahu wa ta'ala, khalisan, wakereje Imana subhanahu wa ta'ala. Ko ntabwo Imana yakira ibikorwa itererejwe. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Igikorwa kigomba kuba ari khalis. Icyo ukoze icyo ari cyo cyose, ibadi yari yo yose ukoze, ugomba kuba uyikoze kubera gushaka ingwize n'icyubahiro nishimwe ku Mana subhanahu wa ta'ala. Atari ukugira ngo abantu bagushime, atari ukugira ngo abantu bagusingize, atari ukugira ngo ubone ingwize z'isi. Oya, ugakora ibyo ukora kugira ngo uzagororwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Icyo nicyo gice kigaragaza mbese igikorwa cyawe kugira ngo kibe igikorwa salih, amalun salih. Icyambere kigomba kuba ari igikorwa khalis wakoreye Imana, kandi icya kabiri kigomba kuba ari sawab, no kuvuga ari igikorwa wakoze ugikoze nkuko twigishijwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukagikora nkuko twigishijwe n'intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Icyo kintu icyo uzajya ukora ukagikora nkuko byishakiye wowe, utabanje kureba uko intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagikoze ngo nawe bari kugikora. Icyo ari cyo cyose umenya ko icyo gikorwa cyawe ari impfabusa. Icyo gikorwa cyawe ni impfabusa, icyo gikorwa cyawe kizajya kikugarukaho. Nta wundi mwarimu dufite watwigisha uburyo dusara uretse intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nta wundi watwigisha gutawaza uretse intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gutanga zaka, gusiba, gukora hijja, ibyo byose nta wundi tugomba gukurikira no gukurikiza uretse intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wiharero gukora ibintu nkuko byishakiye wowe, ujye umenya ko mu byukuri ucurangira abahetsi n'ibikorwa byawe gutungana ntibishoboka, kubera kuri muratandukira. Ahangaha rero twarimo gusoza ikiganiro cyacu ku isomo risoza mu byukuri tazkiyatun nafs, isomo ryo kweza imitima, isomo twari tumazemo iminsi miremere cyane, tugira ngo mu byukuri abantu mu byo bagomba gukora no mu byo bagomba kwihatira mu buzima bwabo beza imitima, batunganya imitima yabo cyane cyane nkuko twabibonye, kubera ko amasengesho Allah subhanahu wa ta'ala yakira amasengesho abaturutse ku mitima y'abantu bakora bereje Allah subhanahu wa ta'ala. Iki rero cyo kuvuga ku ijuru nicyo gisoje isomo ryacu ryo kweza imitima, dusaba Imana subhanahu wa ta'ala ko ibyo twumvise muri aya masomo yahise kubijyana no kweza imitima, ku mpamvu zose zadufasha kugira ngo abantu bere imitima yabo nkuko twabisubiyemo kenshi, ibikorwa runaka umuntu yakora kugira ngo yere umutima, bikorwa bitandukanye, byaba ari iswala, byaba ari zikri, byaba ari gusoma Qur'an, byaba ari gutanga isadaka. Ibyo byose ni ibintu twaganiye ku buryo burambuye, ariko aho byaganishaga byose ni ukweza umutima kugira ngo umuntu asarure izi mbuto twabonye zo kugira umutekano ku isi, zo kugira ubuzima bwiza, hanyuma zo kuzatsindira ijuru ku munsi w'imperuka. Ijuru dusaba Allah subhanahu wa ta'ala kubw'imbabazi ze ko yazadushoboza mu myaka yacu isigaye ku isi ko twarikorera, kandi kubw'impuhwe z'Imana, Imana ikazariduha. Nahangaha nsozereje iki kiganiro cya none, saba Allah subhanahu wa ta'ala ko yabashyira mwese bakurikiranye ikiganiro abemera Allah subhanahu wa ta'ala, bagakurikira n'umurongo we, bagakurikira n'intumwa ye, ko Allah subhanahu wa ta'ala yabandikira ijuru kandi akazaribahembera. Nahangaha mpagarariye, naho ubutaha mwari kumwe n'umuvandimwe Gahutu Abdul Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.